Hey my friends, by cousin to the church, you must see. Nisa, the commission is a woman who was very sad. Nisa, the coin, you know, in the Nesa. No common in Miss Terry Visa Chane, and Compassion is a commissar. Queen in the Kujan church was in a Tosha Chid in the two dimensions, the ground to the Nation Jera, and could have turned it to Kayan to change the two teacher to Kiza in a world to hide. So, by cousin to the church, you must see the Bushinate and also your channel to Gambere. Ndagushishikariza kugaruka kandi kuzongera kugaruka n'ubutaha. So rero nta kindi kintu usaba kugira ngo ube umunyamuryango wa Mama Mumbe TV. Ndagusaba kandi subscribe kugira ngo ibyo byose bibe birangiye umwe umunyamuryango Mama Mumbe TV. Nawe rero wowe inshuti yacu usanga dukurikirana, ndagushimiye cyane. Ndagushimiye kuba twatwara uhora ukora, haba comment yawe, haba share uhora ukora, ni ingiye agaciro cyane kandi ugusupporting kandi turagukunda cyane, turanabyishimira cyane. So rero haba hari ikibazo waba wanditse muri video umaze kubona cyangwa se icyifuzo ukindi wumva ushaka gutanga, wakandika muri comment hasi. So ntukajye ubwoba wo kuba wavuga comment. Abanyarwanda kenshi niba usanga afite ikibazo cy'uko ati njye hari ibintu ntazi, ariko umutuku uri kukibaza kubaza ikibazo kinini cyo kumva ibintu muteye isoni. Oya, umenye ko hano kuri cano ntabwo njye ninjya gusubiza ikibazo, ntabwo nzita ku izina ryawe ahubwo njye nzasubiza ikibazo cyawe, wumve ko ari wowe mutuku ndi gusubiza. So rero biba byiza cyane iyo urebye video haba hari ikintu ngufisa kubaza utasobanukiwe ukabaza, cyangwa se hari ibindi bintu bijyanye ubona tugiye dukora, haba mu rukundo, haba mu mibanire y'abantu, haba mu mibonano mpuzabitsina, hose ukagenda ubazamo ikibazo waba ufite. So biba byiza cyane burya kuko nta muntu wareba video ngo abure ikintu akora. Ushobora gukora share, like, dislike, byose birakunda, nta kibazo kandi ni icy'ingenzi. Uyu munsi rero nateguriye ikiganiro cyiza cyane, ngiye kuganira na mwese muri rusange impamvu zitangaje abantu benshi badakunda kwitaho, zituma mu by'ukuri umugore atabasha gusama cyangwa se umugabo atabasha gutera inda. Ni impamvu cyangwa se ibintu mugenda mukora mu by'ukuri, cyangwa se ni ibintu bishobora no kuba byavurwa mu by'ukuri mu gihe ubyitaweho neza. Ngiye kukubwira mu by'ukuri kugira ngo bibashe kuba byakemuka, bimenye uburyo byo wabitwaramo. Akenshi muri sosiyete cyangwa se mu miryango abantu bagiye bashakana usanga kenshi batabyumvikana, ugasanga bari kwitana ba mwana, ugasanga umugabo ati ni umugore utabyara n'umugore ati ni umugabo utabyara, ariko mu by'ukuri ntibamenye ko muri bo hari igihe bo babyikururira, kuko kubyara ni uko umuntu aba ameze neza, ni uko umuntu aba yumva umubiri umeze neza. So rero ntabwo ari ibintu akenshi duhanze, usasanga abantu bashatse umwana, bashatse kubyara ariko bakabura umwana mu by'ukuri, kandi bose atari icyo kibazo bafite, bose babyara ariko mu by'ukuri bakabura umwana bitewe n'uko babyitwaye. So rero ngiye kubwira impamvu ugomba kwitaho kandi ugomba kumenya zituma ushobora kudasama cyangwa se ushobora kudatera inda niba uri umugabo. So nkurikirana rero kugira ngo uze kubyumva neza kandi bize kumera neza cyane. Impamvu ya mbere rero ni ubwoko bw'amaraso. Burya hari ubwoko bw'amaraso, ubwoko bwa O. Abantu bafite ubwoko bwa O ntangire ku bagore, ntabwo akenshi ntabwo bakunda gufata, ntabwo intanga zabo zikundwa gufatwa cyane ngo bahite baterwa inda. Mu gihe rero umugore wawe inama nakugira aho ngaho, mu gihe ari mu gihe cy'ubuhumbuke, ni ngombwa ko mukora imibonano mpuzabitsina kenshi gashoboka, kuko mushobora kubigerageza bikanga kubera amaraso yiwe. Abantu rero bafite ubwoko bw'ayo maraso ya O, ntabwo byoroshye ko ahita afata inda. Mushobora kugerageza kenshi cyane bikagenda byanga mutazi ikibazo, ariko ni iyo mpamvu nanone ishobora gutuma umuntu adapfa gusama vuba. Yego babyara, ariko mu by'ukuri ntabwo inda zipfa upfa kumutera inda ngo bihite bifata nk'ubundi bwo kubw'andi maraso. So rero ni iyo mpamvu. Indi mpamvu ya kabiri ni ugukoresha ibyongera ububobere. Akenshi barya abakobwa baba bari jene, akumva hari umuhungu baryamye ariko nta bubere bwinshi azanye, cyangwa se akumva hari icyo kimubangamiye muri we, mbese agakoresha ko bajya gushaka imiti cyangwa se agashaka ibindi bintu banywa, yabanywa bajya gushaka. Iyo bibaye byinshi mu mubiri akenshi nabyo bishobora gutuma umuntu mu by'ukuri adasama, akaba atafata inda. Ibyo biri ku ruhande rw'abakobwa, kuko murumva nibo bakoresha ibyo ngibyo biba byongera ububobere. So rero ntabwo ari byiza niba ubikoze. Nanone aha ngaha harimo rwa rugero rw'abantu bakoresha amavuta. Hari ukuntu abantu bakoresha amavuta mu gihe bari mu mibonano mpuzabitsina, kuko urabona kugira ngo ibintu bigende neza ni uko mwese muba mwishimiranye. Hari igihe rero umugabo abona yabuze uko abigenza, umugabo akabona yabuze uko abigenza, ariko mu by'ukuri agahitamo ko yakifashisha amavuta. Byari twize mu kiganiro cy'ubushize, babibonye, barabikurikiranye, barabibonye. So rero hari ukuntu umugabo afata amavuta akayasiga mu gitsina cy'umugore,
cyose nawe akayisiga uko cyose n'umugore hanjye yabikora kugira ngo umutugure ububere bwiyongere. Rero ibi bintu none kubikoresha kenshi cyane bishobora gutuma umuntu adasama kandi bishobora kwicugura mu gihe rero umugore mu gihe cyo gusama ntabwo ari byiza ko mushobora gukoresha aya mavuta, ahubwo wowe koresha iyo bwabaga bwose umutegure ku buryo utari buze gukenera ibi bintu, ahubwo wowe ari buze kuzana ububere bwo kugira ngo muze kure mpuzabitsina bitagombeye ngo mwongere mushakishe mu mavuta, kuko ari amavuta ahanini nayo ashobora kugutera kudatenda cyangwa se kudasama mu gihe cyo ntabwo ari ashobora iyo gukoresha amavuta ya nyayo ntabwo aba ari mabi ku byo yamwangiza mu mubiri we, ariko mu by'ukuri ni uko nk'uko impuguke zigenda zibivuga ntabwo ari byiza ko wayakoresha mu gihe uri gushaka kubyara, ntabwo umugore afite amahirwe make yo kuba yasama inda cyangwa se nawe yo kuba yayitera. So ikindi kintu ni ubuzima bw'intangangabo. Ubuzima bw'intangangabo hari igihe usanga bufite ubusembwa, so ugasanga bufite intege nke cyangwa se umurizo wameze ukuntu. Rero ibyo bintu byose kugira ngo umenye ko intanga zawe ari nzima ni uko mwese mujya kwa muganga mukajya kwivuza, kuko icyo kibazo iyo kibaye urumva ntabwo ziba zifite imbaraga zo kuba zatenda mu by'ukuri. Kandi icyo ni ikintu ushobora gishobora guhinduka wagiye kwivuza cyangwa se. Rero biba ngombwa ko iyo mubiganiriyeho kuko ati nicyo kibazo mufite muri mwebwe wasanga bitari bimwe n'ibyo ndi kugenda nkubwira bikaba nko kumwakifashisha no kwa muganga ko ni ibintu bikunda cyane. Ntabwo ariko uzasanga abantu bose batajya babyara cyangwa abantu bamaze imyaka batabyara kandi baryamana, ntabwo ariko uzasanga ngo totali ntabwo babyara bose oya, ahubwo ari njye baba babyara ariko bigiye biterwa na sinzi impamvu ndi kugenda nkubwira mu gihe babikoramo nabi. Rero biba byiza rero iyo umugore wawe ari mu burumbuke mu gihe mushaka umwana ni byiza ko mugomba kwitondera mukamenya n'uburyo mukora imibonano mpuzabitsina byanyu kugira ngo umwana kuko mumute mumubona, kuko iyo mukoze nabi nanone ntabwo bigenda. So ibindi ni ururenda umugore azana mu gihe ari mu gihe cyo kuba yasama. So urabona ururenda hari igihe ururenda ruba rufashe cyane cyangwa se rurekuye cyane, nanone ibingibi bishobora gutuma umugore adasama urenda bafite nanone nabyo ibyo ni byo ibintu bivurwa. Ikindi kintu nawe nakubwira ni stress cyangwa se guhangayika ntabwo ari ikintu cyiza burya mu gihe ushaka umwana, kuko burya imibonano mpuzabitsina iyo ikozwe nabi umugore ari mu gihe cyo kuba yasama ntabwo bigenda neza. Niba uri umugabo rero ukaba ufite ikibazo n'umugore wawe kandi mutukuri mugeze muri cya gihe mushaka umwana kandi mucyanye n'umugore ashobora gusama, ni byiza ko uri umugabo umenya ukuntu witwara imibonano mpuzabitsina n'umugore wawe ndetse nawe uri umugore ukamenya uburyo ki mugabanya stress. So mukagabanya stress cyangwa se guhangayika kwishyiramo ibintu byinshi bigiye bitandukanye, ibyo ni ibintu bishobora gutuma uri umugabo udatera inda cyangwa se n'umugore udasama bitewe n'ibyo ngibyo uba uteza mu mutwe wawe, kuko burya ibintu byose ntabwo uvuga zinjiye gusa ngo uhise usama, hoya ni ibintu bigiye bitandukanye. So iyo nayo ishobora kuba impamvu rero iyo gutuma mu by'ukuri udasama cyangwa se udatenda. Ikindi kintu nanone ikindi kintu gishobora gutuma mu by'ukuri njye kuvuga ku ruhande rw'abagabo, umugabo ashobora kuba atatera inda ni ihindagurika ry'ikirere. So mu gihe umugabo ahora ahindura ikirere nabyo bishobora gutuma mu by'ukuri adatera inda bitewe n'uburyo umubiri we uba wahindutse. So ibi ngibi rero bihungabanya intangangabo mu by'ukuri, kandi intangangabo nababwiye ko byose bitameze neza mu by'ukuri urumva nawe ntabwo inda ishobora kuba yafata inda yateye. Rero ibi ngibi bisaba mumenye uburyo kimwe gitwaramo. N'ibi ngibi nanone bishobora gukorwa hari nk'abagabo tubwire urugero nk'umugabo uruganda bakoramo, hari igihe ashobora kuba yakoramo uruganda rwo n'urugero nguhaye harimo umwuka mubi nawe ushobora kwangiza intanga ze. Nanone iki ni ikintu cyangwa se ugasanga ahantu mwimukiye vuba cyangwa se ahantu muri mugiye kuba ataramenya ikirere cyaho ugasanga bihungabanyije intanga ze mu gihe atari yahamenyera. Rero hari n'igihe akenshi usanga inama yindi mwakora yose ni ugufungura icyumba cyanyu hakinjiramo umuyaga mu by'ukuri. Hakinjiramo umuyaga ntabwo ari ugenda imbere kubera imibonano mpuzabitsina ariko ku manywa umuyaga ukinjiramo umutima nabyo birabafasha cyane. Ikindi kintu nawe nakubwira itabi ryinshi n'inzoga nyinshi bikabije nanone bishobora gutuma mu by'ukuri udatera inda. Hari abantu rero bafite nk'ibindi bavuga ati njyewe itabi cyangwa se n'inzoga ndabinywa mu by'ukuri kugira ngo mbashe kumva ko nshaka imibonano mpuzabitsina cyangwa se binyongere ubushake. Yego ndabyemera ibyo ngibyo bibaho, ariko mu by'ukuri hari igihe urenze urugero ukabikora nabi bigatuma mu by'ukuri ubasha kuba wabura uburyo ki uteramo inda. Ikindi kintu nawe nakubwira
indyo zituzuye burya umuntu udafite indyo zuzuye ufite ufata indyo nkene indyo zikenye nawe bishobora gutuma adafata inda wari umugore cyangwa se umugabo adatera inda burya mu by'ukuri bisaba no guterwa inda cyangwa se kuyitera bisaba umubiri wawe gukora neza kandi wumva ko ufite imbaraga kandi ufite ubuzima bwiza ntabwo rero kuvuga ngo intanga zinjiye umugore gusa ngo uhite usama yego nanone bibaho ariko ku bantu nanone badafite ibyo ngibyo kugira ngo ibyo ngibyo kugira ngo ibyo bishobora kuba impamvu mu by'ukuri zishobora gutuma ubona wowe n'umugore wawe bitameze neza ibintu bitari kugenda neza ariko mu by'ukuri ari izo mpamvu biyahumbira kandi impamvu nyinshi nk'uko uri kubyumva nawe uri kumva ko ni impamvu ushobora kuba zakosora ni impamvu ushobora kuba mwaganira cyangwa se ni impamvu ushobora kuba wakosora wowe ku giti cyawe ikindi kintu ngiye kurangirizaho rero ni indwara ngiye kubwira indwara umuntu ashobora kuba arwaye mu by'ukuri nanone zigatuma adasama cyangwa se adatebe indwara ya mbere ni imitezi ku bagore imitezi itaravura hari ukuntu umugore arwaye imitezi ntivurwe igatinda iyo ngizo ntibyari byinshi mu mubiri ku buryo bishobora kukuviramo n'ubugumba urebye nabi rero niba ufite ikibazo nk'icyo ngicyo wihutira kujya kwivuza kugira ngo bityo bigende ushobora kubona urwaye ukoroherwa mu by'ukuri ukabereka ko ati n'ubundi nta muntu ujya kuko ndabona noroheye cyangwa iki ariko nigutindamo bizagutera ikibazo gikomeye ikindi kintu nanone amashyamba ku bagabo amashyamba umugabo wararwaye w'umwana muto cyane ntavurwe ntavurwe na byo bishobora kukuviramo ubugumba indi ndwara nanone ni diyabete nanone hari ukuntu ituma umuntu ataba yafata inda cyangwa se bwayitere nanone hari ukuntu umuntu arwaye diyabete umuntu arwara bakamurangira kuba yakora imibonano mpuzabitsina ikabimushakira ariko hari n'iyindi iyo udafashe imiti neza nanone hari ukuntu bishobora kukwangiza muri wowe bituma udafata inda nanone ikindi kintu ni imiti myinshi hari imiti umuntu aba afata indwara aba afite mu buzima busanzwe ariko ni byiza ko iyo ugeze muri cya gihe ushaka umwana ugenda ukaganiriza umuganga wawe wa muganga wakwandikiye iyo miti ukagenda ukamuganiriza ukamubaza se bimeze gute na gute ngiye nshaka umwana kandi iyi miti ndabona irambangamye ishobora gutuma ukuntu ntarwaza nanone ugomba kumenya ikintu gashobora ko imiti uri kunywa nta kibazo ushobora gutera niba ubona ko wabuze umwana rero iyo umaze kukubwira ni ibintu by'ukuri ugomba kwitaho ni ibintu bishobora kuba byatuma udatera inda cyangwa se udasama ku mugore n'umugabo bashakanye izi mpamvu rero maze kukubwira ni impamvu buri wese ushobora kuba yakwiga cyangwa se impamvu buri wese ashobora no kuba yakosora hari byinshi ushobora kuba yakosora nk'indyo ndetse n'ikindi nibagiwe ni umubyibuho ukabije burya guhora uhinduranya ibiro mu ijoro wabyibushye wananutse oya ni byiza kugerageza gushaka ukuntu waguma ku biro bimwe ukaguma ahantu ntuhindagurike cyane ngo wavuyeho ibiro icumi ngo wavuyeho bitanu ngo wiyongereho bibiri oya ukaguma hamwe mu gihe mu by'ukuri uri mu cya gihe cy'uburumbuke uri umugore ndetse n'umugabo wawe mukabigana neza ndetse mukirinda na stress n'amakimbirane hagati yanyu ndagushimira abakobwa bawe bakurikiranye bye bye naho utaha ndabakunda cyane.